tubahaye ikaze kuri CBN TV. Tubashimiye ko mukomeje kubana natwe muri iki kiganiro gifite ibice bikurikirana, kivuga ku kubabarira abatubabaje ari byo kwiha impano ku giti cyacu. Mu biganiro byabanje twabonye ko utanze imbabazi ufashije benshi bibaza niba bagomba kubabarira. Iyo wihoreye ku wakubabaje nubwo ufashije benshi wumva ko kubabarira atari ngombwa. Twabonye ko kubabarira uwakubabaje ari ukuri kw'imfungwa no gusobanukirwa neza ko imfungwa ari wowe ubwawe. Twabonye ko kutababarira bigusenya wowe ubwawe ndetse bikagusenyera umuryango. Tubona ko gutanga imbabazi bigarura ubuzima n'ibyishimo byo kubaho. Mu kiganiro giheruka twabonye umwitozo twakora buri munsi ukadufasha gutanga imbabazi ku baduhemukiye. Tubararikiye gukurikira ibiganiro byabanje kugira ngo mushobore gusobanukirwa neza ibyo tuvuze mu nshamake. Ibyo byose tubabwira tubikura mu gitabo cy'umwanditsi Pierre Pradevin kivuga ku kwiha impano yo kubabarira. Nelson Mandela, perezida wa mbere wa Afurika y'Epfo n'urugero rwiza rwo kubabarira, baramubajije bati ni gute wafunzwe imyaka irenga 27 ariko ugasohoka udafite inzika yo kwihorera ku bagufunze? Maze arabasubiza ati inzika yangiza nyiri ukuyigira. Iyo wanze umuntu uba umuhaye umutima wawe n'ubugingo bwawe. Ibyo bintu uko ari bibiri ni iby'agaciro, ntukabitange. Amarangamutima mabi yose ni umusemburo w'icyo twita guhangayika stress, kandi agira ingaruka mu mitekerereze yacu no ku mubiri wacu inyuma bitewe n'uburemere ayo marangamutima afite muri twebwe. Hari siyansi yiga ku isano iba hagati y'ubwirinzi bw'umubiri ari bo basirikare bashinzwe kurinda umubiri bagatuma tugira ubuzima bwiza cyangwa se ubuzima buzira umuze, n'imikorere y'imitekerereze ya muntu igengwa n'ubwonko. Ubushakashatsi bwerekanye ko ubwirinzi bw'umuntu bukora bugendeye ku bitekerezo umuntu afite no ku marangamutima afite. Igitekerezo kibi cy'urwango, inzika, umujinya n'ibindi cyohereza ibimenyetso bibi cyangwa se kikohereza amakuru mabi mu rwungano rushinzwe ubwirinzi bw'umubiri, narwo rugakoresha imbaraga zishobora kwangiza umubiri. Ibitekerezo byose bibi bizamura uguhangayika gukabije kandi bikohereza ibimenyetso bitari byiza mu mubiri. Aho niho bajya bahuriza ibitekerezo bibi, amarangamutima mabi n'indwara ya kanseri. Ibyo kandi bikora ikinyuranyo ku marangamutima meza cyangwa se ku bitekerezo byiza, kuko nabyo byohereza ibimenyetso byiza ari nabwo butumwa bwiza n'ubwirinzi bw'umubiri, nabwo bukagira icyo bukora butera umubiri imbaraga bityo ukagira ubuzima buzira umuze. Icyo dukwiye kumenya ni uko ari twe bubatsi b'umubiri wacu ku rwego natwe ubwacu tudatekerezaho. Ibyo rero birashimangira ubutumwa buri muri iki kiganiro buvuga ko kubabarira ari imwe mu mpano nziza kandi zikomeye ishobora kwiha. Kubabarira ni bumwe mu buryo bwiza bwo kwikunda. Ubutaha niwumva hari uwo ugomba kubabarira cyangwa hari icyo ugomba kubabarira, uzibaza ikibazo kigira kiti ese ndikunda bihagije ku buryo nshobora kureka ibyahise n'uburemere bw'umubabaro byanteye? Ese ndikunda bihagije ku buryo nakomera ibyambayeho nkemera gufata ubuzima bwanjye mu biganza byanjye aho kugira ngo njye mpora numva ko narenganye? Ese ndikunda bihagije
ku buryo nagira icyizere cyo kubaho, nanjye nkigirira icyizere, nkabwira ubuzima ngo yego, kubaho birashoboka. Igihe cyose nanze kubabarira, ni ukuvuga ko mba mpisemo guhora mbabaye. Ni igikorwa cy'ubugome mba nikoreye, kuko ni uguhitamo gutanga amakuru mabi mu bwirinzi bw'umubiri wanjye, nabwo bugasohora ibyangiza umubiri. Ni ukubwira ubuzima ngo oya, singukeneye. Mpisemo kwigumira mu byambabaje, sinshaka gukomeza kubaho. Kutababarira si ukwiha igihano kibabaje gusa, ahubwo ni no kwikorera iyicarubozo. Iyicarubozo ry'ibyishimo byo kubaho, iyicarubozo ry'amahoro n'umudendezo by'imbere muri wowe. Ibyo byose bikaba bitangwa no kubabarira. Ariko kandi iyo tubirebye neza, ushobora gusanga abo baduhemukiye twita abanzi bacu ari nabo nshuti nziza zacu za hafi, kuko duhorana nabo, kubera ko duhora tuzirikana ibyo badukoreye bitari byiza. Ni ukuvuga ko baduhora hafi mu bitekerezo byacu. Kugira ngo ibyo tubirenge, biradusaba gukora urugendo mu mitekerereze yacu. Burya niwumva umuntu akora ibikorwa by'ubugome, ujye ubabara ku bwe kandi umugire irimo. Kuko nubwo abakorewe ibyo bikorwa by'ubugome baba babaje cyane, ariko uwabikoze ababaje kubarusha. Kubera ko aba yarananiwe kurenga ibyamubabaje, bikamubamo, bikamukuriramo, maze bigasohokera muri ibyo bikorwa bibi uba wumvise yakoze. Hari ikintu cy'ingenzi gituma kubabarira bigorana cyangwa se ntibinashoboke. Icyo kintu nicyo twita umujinya. Urugero ruri mu nkuru ikurikira rwabitwereka neza. Umuntu umwe witwa Eric yagiranye umubano n'umugore wabaga muri Amerika, afite intego yo kubana nawe. Mu mubano wabo hari ibimenyetso byinshi kandi bitandukanye byerekaga Eric ko akwiye kwitonda akabitekerezaho neza mbere yo gufata icyemezo cyo kubana n'uwo mukunzi we. Ibyo bimenyetso yabyimye amaso, abyima amatwi, arakomeza, maze biyemeza kujya gusezeranira mu Burayi, aho ababyeyi be bari batuye. Eric yari afitanye umubano mwiza n'ababyeyi be, ku buryo bari baremeye ko aribo bazakira abashyitsi n'abageni ku munsi w'ubukwe. Ariko mbere y'ubukwe bari barabaye nk'abifata cyane, bamaze kumenya ko umwana wabo agiye kubana n'umugore watandukanye n'umugabo we wa mbere. Kandi mu muryango wabo nta muntu wari warigeze abana n'umugore watandukanye n'uwo babanaga. Ibyo byatumye bakira umuhungu wabo n'umukazana wabo mbere y'ubukwe, ariko mu kubakira byasaga nk'aho bakonje, ku buryo umuhungu wabo yabonye ko batishimye nk'uko bisanzwe. Nyuma y'ubukwe bari mu kwezi kwa buki, umugabo yari yishimiye cyane umugore we kandi yumvaga nta kibazo amufiteho na gito. Nyuma y'icyumweru kimwe gusa bari mu gihugu cy'amahanga kitari icyabo, kuko niho umugabo yagombaga gukomereza akazi, umugore yarabyutse arakaye cyane abwira umugabo we Eric ati, sinagombaga kubana nawe kandi ubu ngiye kwigendera. Mu kanya gato yahise afata ibyo aragenda asubira iwabo. Eric byaramurenze, agira umujinya mwinshi cyane, ariko ntabwo yarakariye umugore we, ahubwo yarakariye ababyeyi be. Yibwiye ko aribo batumye umugore we agenda kuko batamwakiriye neza, maze akabibona ko batamwishimiye. Ibyo bikaba ari byo byatumye yigendera. Yahise afata ikaramu abandikira ibaruwa irimo umujinya
inzika n'uburakari bikomeye yari abafitiye. Nyuma y'igihe nibwo yaje kumenya ko ibyo byari gusohora umujinya yari yifitiye ubwe, kuko atigeze yita ku bimenyetso bitukura byose yabonye mbere yo kubana n'uwo mugore we. Ku bw'amahirwe yaje kumenyana n'inshuti nziza muri icyo gihe yari afite ibyo bibazo. Iyo nshuti yari ifite ubunararibonye ku mitekerereze ya muntu n'ubuzima bwo mu mutwe. Eric yamutekerereje ibihe bikomeye ari gucamo, amubwira n'urwandiko yandikiye ababyeyi be yari agiye kumwoherereza. Iyo nshuti imugira inama yo kuba aretse kurwohereza akabanza kongera kubitekerezaho. Nyuma y'igihe Eric yaje gufata rwa rwandiko ararutwika. Amaze gutekereza cyane akabona ko rwashoboraga gutera agatotsi umubano mwiza yari asanzwe afitanye n'ababyeyi be. Iyo uburakari bwe bugumaho ntabwo yari gushobora kubabarira ababyeyi be, ariko buhoro buhoro bwagiye bugabanuka abona ko ahubwo ababyeyi be barebaga neza umugore we kumurusha. Yasobanukiwe ko kubera ubunararibonye bw'ababyeyi be mu by'ubuzima babonaga ibishobora gukurikiraho, ariko birinze gusa n'ababyivangamo kuko bumvaga ko bari baragerageje gutanga uburere buboneye ku bana babo. Umujinya we wagiye ugabanuka buhoro buhoro bigera aho yumva agomba kubabarira. Yamenye ko umuntu wa mbere akwiye kubabarira ari we ubwe, kuko atigeze yita ku bimenyetso byose byamwerekaga ko akwiye kugenza gake uwo mubano we n'uwo yiteguraga kubana nawe. Yumvise agomba kwibabarira kuko atigeze atega amatwi ijwi ry'imbere muri we, nuko atangira urugendo rwa kabiri rwo kwibabarira kuko atahaye agaciro ibimenyetso bitukura byose yabonye mu nzira ye no gusobanukirwa impamvu atabyitayeho. Buhoro buhoro asobanukirwa ko ari ubwoba yari afite imbere muri we bwamuteye imyitwarire. Birangira amenye ko atari ababyeyi bagomba kubabarira kuko nta kosa bafite, si umugore we kuko nawe ntiyari atuje, ahubwo yarajagaraye kumurusha kandi yagerageje kubimwereka. Yabonye kandi ko nawe yakoresheje ubushobozi yari afite muri icyo gihe nubwo bwari buke kuko butamufashije. Yasobanukiwe ko ibyo byose byamubayeho byari ukugira ngo agire ubumenyi buhagije buzamufasha guhitamo neza bimufasha ukwiriye bakomeza mu rugendo rw'ubuzima. Yavuze ko nyuma y'ibyo byose yongeye kwishimira ubuzima. Nadusoreje ikiganiro cy'uyu munsi, tubashimiye ko mwaduhaye umwanya wanyu. Tubararikiye ikiganiro gitaha kizadusobanurira gusaba imbabazi no kuzitanga. Mwakoze kubana natwe, mwari kumwe na Nahaye Pelage. Imana ibahe umugisha.